Mwaje kwirirwa nshuti bakunze umavu TV online nizere ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane mwe mwese mwamajije kuba inshuti za kadasoka maze mukabitugaragariza mukora subscribe kuri YouTube channel yacu. Uyu ni umwanya makuru mu Kinyarwanda mwateguriye kandi mugiye kugezweho nange Nsengimana Theoneste. Umuvandimwe wa General Patrick Nyamvumba Robert Nyamvumba urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge kuri uyu wa kabiri tariki ya 29 Nzeri 2020 rwamukate igihano cy'igifungo cy'imyaka 6 akazanatanga ihazabu ya miliyari 21 na miliyoni 600 z'amafaranga y'u Rwanda nyuma yo guhamwa n'icyaha cyo gusaba indonke kugira ngo hakorwe ikinyuranyije n'amategeko ubwo yari umuyobozi muri Ministeri y'ibikorwa remezo ushinzwe ibijyanye n'ingufu. Iki cyaha cyakurikiranywe biturutse ku kirego cyatanzwe n'uwitwa Javier Elizard ufite ubwenegihugu bwa Espagne. Uyu mugabo yapiganiye isoko muri Energy Development Corporation Limited EDCR akoresheje sosiyete yitwa Sarvi Istanbul Electric Wear and Patronics afatanyije n'indi yitwa Loyal Trust Company. Bagombaga gukora imirimo yo gushyira amatara ku mihanda ireshya na kilometero 955 n'ibice 8. Iryo soko ryagombaga kumara igihe cy'imyaka 9 y'ingengo y'imari kuva mu 2019-2022 ukagera mu mwaka w'2027-2028 ku giciro cya miliyari 72.9 by'amafaranga y'u Rwanda. Iryo soko ryaje kugabanywa uburebure bw'ibirometero byagombaga kubakwaho ayo matara maze n'igiciro kiragabanuka kiba miliyari 48.4 by'amafaranga y'u Rwanda. Nk'uwaritsindiye uwo munya Espagne yaje gusabwa kujya mu mishyikirano yo gusinya amasezerano asaba ko igice kimwe yazishyurwa mu maero ikindi akishyurwa mu manyarwanda bityo biza gutinda cyane kuko byari binyuranyije n'amategeko. Kuwa 23 Mutarama 2020 ubushinjacyaha buvuga ko Nyamvumba yahamagaye Elizard watsindiye isoko amusaba kuza mu Rwanda bakavugana kuri iyo dosiye y'isoko yatsindiye. Maze tariki ya 26 Mutarama 2020 undi agera i Kigali, Nyamvumba ngo yamusanze muri hoteli aho yari acumbitse amubwira ko yashakaga ko baganira kuri dosiye ye yari muri Minecofine icyo gihe kuko ariyo yigaga uburyo bwo kuzamwishyura. Amusaba ko yamuha komisiyo y'10%. Elizard ngo yamubwiye ko ibyo bintu atabikora ndetse ko atunguwe no kuba u Rwanda nk'igihugu gifite umuyobozi nka Paul Kagame cyasaba ruswa ingana ityo. Nyuma Elizard yahise yandikira umunyamabanga mukuru wa RIB atanga ikirego agaragaza ko yasabwe ruswa na Nyamvumba Robert. Ubushinjacyaha buvuga ko mwibazwa Nyamvumba Robert yemeye ko yasabye Elizard 10% by'agaciro k'isoko ngo amusobanurira ko arayo yagombaga kuzaha uwitwa Niyo Mugabo Jean Damascene ufite uruganda rwa Master Steel wagombaga kuzakurikirana iyo dosiye ngo yihute. Rwa Muganza Caleb wahoze ari umunyamabanga uhoraho muri Ministeri y'Imari n'Igenamigambi wari ufite dosiye ya Elizard we na Niyo Mugabo ni bamwe mu batumijwe muri RIB kugira ngo batange amakuru baba bafite kuri iki kirego. Nyamvumba ngo yabwiye Rwa Muganza ko 10% yasabye arayo kwihutisha isoko kuko byari mu mihigo yacu. Aha yavugaga Ministeri y'ibikorwa remezo igomba kwihutishwa. Nyamvumba yatangiye yiregura avuga ko icyaha ashinjwa atacyemera kuko ngo icyo yakoze ari ubuhuza hagati ya Niyo Mugabo na Elizard wari waratsindiye isoko. Nyuma yo gusanga ibimenyetso by'ubushinjacyaha bifite ishingiro, urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge kuri uyu wa kabiri rwamukatiye igifungo cy'imyaka 6 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda miliyari 21 na miliyoni 600 y'u Rwanda. Kuwa 25 Nzeri 2020 Perezida wa Repubulika y'u Burundi Evariste Ndayishimiye yasobanuye byinshi ku nama y'abakuru b'ibihugu yagombaga kubera mu mujyi wa Goma muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Yatangaje ko atazayitabira. Kuwa 12 Nzeri habura amasaha make ngo iyi nama ibe tariki ya 13, Ministeri y'Ububanyi n'Amahanga y'u Burundi yatangaje ko Perezida Ndayishimiye atazayitabira bitewe n'izindi gahunda afite mu Burundi. Mu kiganiro uyu mukuru w'igihugu yagiranye n'itangazamakuru yasobanuye ko Perezida Sekedi yari yabatumiye ngo bahure nk'inshuti nta rwego iherereyeho ku buryo umwe atari buyibonekemo bitari kubuza abandi kuyikora. Yagize ati “Ni inama nk'uko wabwira inshuti mwumvikana uti nimuze duhure tuganire ku bibazo bimwe na bimwe. Icyo gihe rero umuntu abonye uburyo iyo nama yatumiwe urabona ko ari inama iragira urwego. Iyo rero inama atari iy'urwego batavuga ngo uyu ntiyasibye cyangwa yasibye, ufite umwanya wese arayitabira kuko ni byiza ko abantu bahura. Yakomeje agira ati “Iyo hari uwabuze uburyo
buryo ntibibuza ko inama ikomeza kuko murumva ko rutabo ari urwego. Perezida Ndayishimiye yavuze ko inzego zitandukanye mu Burundi zikiri nshyashya bafite byinshi cyane byo gukora, iyi kaba ari impamvu yatumye abavuga ko atazitabira iyi nama. Gusa ngo yumvikanye na Perezida Tshisekedi yemera ko azohereza mu Burundi Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Marie Tumba Nziza akamuha ubutumwa igihugu cye cyari kigenewe muri iyi nama. Nyuma yo gutangaza inshuro ebyiri ko iyi nama yasubitswe, Minisitiri Tumba yavuze ko igizabera izifashisha ikoranabuhanga rya video conference. Ndayishimiye yabajijwe niba yateganya kuyitabira, atangaza ko azayitabira mu gihe abaturage bamuhaye umwanya. Iyi nama yatumiwemo Perezida Kagame w'u Rwanda, Perezida Museveni wa Uganda, Perezida Lourenço wa Angola na Ndayishimiye w'u Burundi. Ibyo bagombaga kuganiraho birimo umutekano mu karere, ubukungu, ubucuruzi n'ubuzima. Muri iki gihe cyo guhangana n'icyorezo cya COVID-19 ku isi, ubushomeri bwiyongereye kubera imirimo imwe n'imwe yahagaze, dore ko n'ubusanzwe akazi kari karabuze. Umusore wo mu gihugu cya Nigeria muri leta ya Katsina witwa Usman Abubakar we yananiwe kubyihanganira, yadukira impamyabumenyi ze zose arazishwanyaguza, arangije azihata umuriro arazitwika. Muri Nigeria kimwe no mu bindi bihugu cyane cyane byo ku mugabane wa Afurika, ubushomeri bwakomeje kuba ikibazo cy'ingutu, mu gihe n'imibare y'abarangiza amashuri yakomeje kwiyongera mu myaka yashize, ibintu bikarushaho kugira udubi. Gusa iki gihugu cyagerageje gukora hasi no hejuru ngo gikemure ibibazo by'ubushomeri mu rubyiruko, ariko Usman Abubakar we wari umaze igihe arangije amashuri ye ariko yarahebye akazi, yabonye atabivamo kwihangana kuramunanira, ahitamo gutwika ibyangombwa bye byose by'ishuri mu rwego rwo kwereka ubutegetsi bwa Nigeria ko hari igikwiriye gukorwa biruseho. Bimwe mu byangombwa uyu musore yatwitse wari urangije amasomo ye muri leta ya Katsina harimo ibyo yakuye mu kigo cy'igihugu gishinzwe urubyiruko, icyo mu mashuri makuru n'icyo mu ishuri ryisumbuye. Usman Abubakar, urubuga afrique.com ruvuga ko yakusanyije impamyabumenyi ze zose yakoreye akazishwanyaguza mbere yo kuzitwika nk'uko amafoto yagiye hanze yabigaragaje. Ni mu gihe ku rundi ruhande umugore w'imyaka 33 y'amavuko witwa Hekana Darwin yifashishije urubuga rwe rwa Twitter nawe yagaragaje akababaro yatewe no kuba ubushomeri, nubwo afite impamyabumenyi ebyiri za masters na PhD. Mu buryo atumva yagize ati, ni gute mu myaka 33 na masters ebyiri na PhD nshobora kwisanga nkomeje kubaho mu bihe bibi ku isoko ry'umurimo? Uyu mugore yakomeje agira ati, ndi umuhanga mu by'imibereho y'abantu, ndashaka gushishikariza abantu bose hano gusubiza amaso inyuma no kurwanya imvugo zo kuba banyamwigendaho. Mu Rwanda raporo nshya yasohowe n'ikigo cy'igihugu cy'ibarurisha mibare muri Kanama uyu mwaka yagaragaje imiterere y'umurimo mu bihe by'icyorezo cya COVID-19, aho ubushomeri bwiyongereye mu gihugu mu gihe cy'amezi atatu yaranzwe n'urugamba rwo kurwanya iki cyorezo. Iyo raporo igaragaza imiterere y'umurimo mu Rwanda hagati ya Gashyantare na Gicurasi 2020, igashimangira ko igipimo cy'ubushomeri cyari kuri 13.1% muri Gashyantare cyazamutse kikagera kuri 22.1% muri Gicurasi. Iki kigo cy'ibarurishamibare mu Rwanda gisobanura ko ubwiyongere bw'abashomeri bwageze ku 9%, bukaba bwarazamuwe n'ingaruka z'icyorezo cya COVID-19 mu rwego rw'u ubukungu byahungabanyije bikomeye isoko ry'umurimo mu Rwanda. Umusore witwa Arika yatangaje ko abakecuru b'abazungu baza ku bwinshi mu gihugu cye cya Gambia baje gutembera no gusambana n'abasore bahuriye ku mucanga wo muri iki gihugu, ari naho yahuriye n'umukecuru w'imyaka 38 w'umubirigi witwa Françoise wamuhaye inkwano y'ibihumbi 54 by'amapawunda angana na miliyoni 54 z'amafaranga y'u Rwanda. Uyu Arika yabitangaje mu kiganiro mbarankuru cyiswe Sex on Beach cyaciye kuri Channel 4, aho umunyamakurukazi witwa Sey Rhodes yagiye gukora inkuru icukumbuye mu gihugu cya Gambia gikunze kwakira abamukerarugendo b'abakecuru bo muri Gambia baje gushaka abasore bo kubarongora bo muri iki gihugu. Aba bakecuru batemberera ku mucanga wo muri iki gihugu baje gushaka akazuba n'abasore bo kubasambanya, ndetse ngo bumvikanye bahita bashyingirana. Muri iki gihugu tubare two mu mujyi tuba twuzuye abakecuru b'abazungu baje gushaka abasore babagurira inzoga hanyuma bakanabashukashukisha amafaranga bagasambana. Uyu Arika w'imyaka 32 yavuze ko yagiye agirana umubano n'abakecuru b'abanyagambia akaba
kubasambanya ariko ngo yaje guhura n'uyu mubirigikazi Françoise bemeranya kubana arika yavuze ko aba bakecuru bose baza bavuga ko baje kuruhuka ariko baje kwishakira abasore bo kubasambanya yagize ati birambabaza cyane simbikunda nkunda bakundana bya nyabyo arika yavuze ko yashyingiranywe na Françoise amubwira ko afite imyaka 38 ariko ngo we yarebye abona afite imyaka nka 80 uyu musore yavuze ko yahumye amaso ubwo uyu mukecuru yamuhaga 1,542 by'amapoundi yiyemeza gutamba igitambo cy'ibyishimo bye arabimuha umwe mu bagore yabwiye Channel 4 ko igituma abasore bakunda kurongora aba bakecuru bibaha amahirwe yo kubona visa za UK no kubona amafaranga aba bakecuru ngo babura abagabo mu Bwongereza n'ahandi Burayi bagahitamo kuza kwishakira abasore muri Afurika bakabakorera akazi mu minsi ishize nibwo hari inkuru yavuze ko ari umukecuru waje muri Gambia aho umupfubuza akayabo k'amapoundi ngo bashyingira nkunda yararya arangije aramwihisha mukecuru asubira mu Bwongereza bifashijwemo n'abana be kuko n'itike ntayo yari afite Umugore witwa Manishimwe Marie Garace uherutse kugaragara mu mashusho ashyira umwana umugabo wari uri gusezerana mu murenge wa Mageragere mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali avuga ko ari se yavuze ko icyamuteye kubeshya ko basezeranye ari uko uyu mugabo ngo yamutaye kandi agatwara imitungo bashakanye mu gihe we ubu ari gusembera n'abana babyaranye Manishimwe Marie Garace yavuze ko yumvaga ibyo yakoze ari byo byashoboraga kuburizamo isezerano uriya mugabo yarari kugirana n'undi mugore bigatuma amutera umugongo akamutwara ni imitungo nubwo byabaye iby'ubusa bagasezerana uyu mugore yavuze ko afite abana yabyaranye n'uyu mugabo witwa Dusenga Imana Vincent bari bamaze imyaka 9 babana ubwo Manishimwe Marie Garace yajyanaga abana be ku murenge yavuze ko uwo mugabo usanzwe ukora akazi k'ubucunga gereza kuri gereza ya Nyarugenge iri Mageragere ari umugabo basezeranye banabyaranye umunyamabanga ashingwa ikorwa mu murenge wa Mageragere aba bombi bari bagiye gusezeraniramo yabajije mu murenge Manishimwe avuga ko basezeraniyemo asanga batabizi bityo afata icyemezo cyo gusezeranya uwo mugabo n'undi mugore bari biyemeje gusezerana mu kiganiro yagiranye na ukwezi dukesha inkuru Manishimwe w'imyaka 34 avuga ko yabeshyaga mu by'ukuri batasezeranye ahubwo ngo bari bamugira inama ko kuvuga ko basezeranye ari byo byahagarika uwo muhango avuga ko umugabo we bamaranye imyaka 9 kandi ngo imitungo bafite niwe wayigizemo uruhare rukomeye none ngo yatwawe n'undi mugore utarayiruhiye uyu mubyeyi avuga ko Dusenga Imana Vincent yaherukaga mu rugo mu kwezi kwa gatatu uyu mwaka akamubwira ko baba mu kigo atemerewe gusohoka kubera amabwiriza yo kwirinda ikwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19 nyuma akaza gutungurwa n'uko yashatse undi mugore ndetse ko bagiye gusezerana akajya kubyitambikamo ariko bikanga bikaba iby'ubusa nyuma y'uko Dusenga Imana asezeranye n'undi mugore Manishimwe aravuga ko abayeho mu buzima bubi kuko ngo n'inzu bubakanye n'indi mitungo ubu yabibuzeho uburenganzira avuga ko n'inzu akodesha amaze amezi menshi itishyuwe bityo ngo kubaho akaba abeshwaho n'abagira neza kugira ngo abashe kurera wenyine abana be babiri dore ko ngo abandi batatu bo ngo bapfuye ndabashimiye cyane kuri mwe mwese mwabanye natwe muri aya makuru twabagejejeho reka tukomeze kubararikira gukomeza gukurikira ibiganiro tubategurira ku Mubavu TV online ndetse no gusura urubuga rwacu rwa umubavu.com ibi byose bizajya bituma mubasha kubona amakuru kandi ku gihe kandi niba hari inkuru ushaka kutugezaho cyangwa igitekerezo cyangwa indi nkunga iyo ariyo yose washaka kudutera hari nomero twabashyiriyeho kugira ngo mujye mubicishaho ibyo bitekerezo kandi iyo nomero iri no kuri WhatsApp mwatwandikira mushaka kutumenyesha n'amakuru dore ko dushaka ko abantu bajya baduha amakuru hirya no hino ibi kandi bizatuma namwe mubyungukiramo kuko nitugira icyo turonka ayo makuru tukayageraho namwe muzabigiramo umugisha kuko mushobora kuzahabwa internet yo kujya mukoresha mutwoherereza ayo makuru mugira ibihe byiza cyane rero turabakunda